Umeze bite se muhungu wawe? Sawa vieux. Ese ibyo byavuye ubu nzanira ni ibiki muhungu wawe? Ako se vieux, ubwo ngubwo ibintu byane ntabwo ubizi wenda, ni utuntu two muri iyi minsi nyine. Ese none ibi ni ibiki utangiye kwambara muhungu? Ni ibintu nyine by'abasitari nkanjye, ariko vieux ntabwo uba ushona se. Ese cya kirara kirebe ko nta kitarimo? Aherutse yagiye kumbaza aho yagiye. Bamumpamagare se ko hari ikintu nshaka kubabwira mwese. Nakamuguhamagarira. Kalifani we. We Kalifa. Ngwino vieux akubwire mani. Asuku nk'abo bagiyeyo natumije inama y'umuryango ukaba utayirimo ubu Inama y'umuryango se uratuzindukira papa? Nabyara. Ese none ibyo ni ibiki usigaye wambara mu mutwe ra? Nubwo se ko mbona ubyutse uduteranya hano ugiye kudusengera isengesho rya mu gitondo. Wagiye kubisubiza gutyo papa? Ngo nawe uranzamuye. Uranzamuye. Ubwo yaba papa hano muri salo uragira ngo sina nakuhinahina. Ase mwaretse gutongana nkababwira icyo nabahamagariye. Agasima urimo urambaza ufatunye murya nkuri akundi ukuze kuntu ko umeze nk'akadahumeka ukomeze ndateye usura imeze nk'umupira wa wenda hamya ko mwuka uri guhumeka uri guca mu kwa kuko uramutse uca mu kanwa wahita upfuye nta buzima ufite. Gusa kuri gusebya uri umugabo ufite ibitekerezo nk'iby'abantu uramya ngo urye uri ibiryo uvana amagambo aho ngaho. Amagambo se yiki? Niba uri umugabo ngo ugaragaza icyo uri ukuri umugabo. Ahubwo mfite agatekerezo. Ruka cyane ku gatatu turi wicaye ku rubaraza kwa Rudomo. Ndabyibuka. Uribuka hasi haciye udufurashi tubiri. Twa tundi twacana mu muhanda. Tubiri. Okay, ngenda tuyibutse. Nyine katubere tujya guhereza. Urahazi wabo se? Se wese wambye kubaza. Ngiye tugende nzuruga ariko nawe niba ari busimbizi neza. Twantayoboze ariko. Nyine banze ngiye gushiramo inkweto ntabwo nagenda nambaye isaku sibyo? Ntariane ntago wajyana. Ntariane sinibuka mbana nawe usura nagenda nambaye sabo. Ugiye kureba icya? Nta kibazo. Ugenda urasanga ndi hanze. Ngaho ndebera nk'ako gashiti kanyu gatoya, reba ibintu kaba kari. Niwe wabituguriye. Kuba narabibaguriye se. Ase papa kubyutse twagera muri cya vipi zawe. Hakwa mukobwa wundi wagiye wiyuba. Nta no kutuza mubwire papa neza ko no kwirirwa umushe. Erega wigize inshinzi papa ari cyangwa adahari. Mva ndakwiyabira. Wigeze umuvuzi wa papa. Ariko ubundi namaze mundi mwabaye. None se ubundi akoze iki kibi? Ibi ngibi ni ibiki abatutsi atubwira. Aho simwacecetse bababwira icyo mubwira. Icyatumye mbateranyiriza hano murakizi imbere yo kunsakuriza mwambesire. Tukimenya se ubundi we wakitubwiye kitubwire aho kugira unagiye. Reba nk'ejo bundi kano gahungu mubona. Uyu muhungu niwe nasaga naho nsigaranye. Ejo bundi namubonanye n'umukobwa mu ikaritsiye. Ese uriya mukobwa namubonanye ni uwahe? Sobanurira. Ubwo nk'ubwo urimo mbwira iki? Uriya mwana uramuzi? Nkazi nkazi ese wigeze ukazana no gukanyira. Arakana bakita Sirey Queen musaza. Nka mushiki wanjye yagiye kumbwirira ko wababizi. Nawe se urabizi? Papa nyine turiya dukobwa n'udusirey Queen batwite ni udukobwa tuba twarigize uturaya tw'utwana. Turaya? Turaya nyine. Vieux arakubeshya. Reka reka babyita kwinanika. Sirey Queen uturaya ku muhungu wanjye. Babyita kwinaneka. Nawe mwagiye mugira ubwenge mujye musobanuka mushiki wanjye baba babizi nubwo abo guturaya nta turaya iki nabo bantu ibyo byose igihe watuzaniye hano nta kintu kizima wigeze utubwira. Uri mu matiku yo gushwana na mukuru muna wanjye ngo asigaye yineneka nyine yamenye kwineneka yabaye G. Yamubwira umusaza yamumbwiriza. Bakobwa banje nzagira agahungu mbona hano muraba mwumva basaza banyu ko bananiye. Mubareke babi birara namwe mube banyamwanya. Kandi ubwo ndavuze iyo mvuze mba mvuze ndanigende. Umva vieux gitoza baguhe igihembe wara nako ngo ni papa. Bite murashaka iki? Papa arahari. Papa se niwe mushaka? Papa niwe mushaka. Nitubwiye niba ahari. Ntawe uhari. Kagasaza kawe kangwa dusura udubire sana muri karitsiye karaje. Gabanya urugambo, ntawe uhari. Utangiye no gutukana. Ikibazo se kiri hehe? Hano dusigaye tw'iki gihe nuko dusigaye twarigize. Nuba numureba. Bebe ngiye nk'ubu ndabuzi. Dusigaye tw'iki gihe. Uzi ukuntu bugira ivogo. Ase kumubwira bakitira. Ariko arimo aransetsa. Ibyo mba mvuga. Yo, sha, umunsi rwose ndabona umeze neza. Karamba. Umeze neza. Sha, Yesu ubona ibirenze ari ibi. Nazaga nambaye nawe none. Sha, madari. Ubwiza bw'umugore ngo ni umusatsi. Ngo birarenze. Yambaye akantu keza. Ntabikunze. Turi kubutavuga. Kutavuga. Mbese nta nubwo ushaka kuganiriza abashyitsi. Wasohotse ugataha. Sohoke. Hasi nyegera, sibyo? Uzi ko mwegera ukantunga bimeze bite? Urwaye ninyi se? Namaza kubundi wasohoka. Urwaye ninyi? Mutaganiriza abashyitsi bimeze bite? Ca ihangane rigiye. Imana y'u Rwanda ibi ni ibiki? Ese tubabaye iki? Mfata kwiyamya wa muhungu. Uranyamye se unyamye? Sohoka utahe cyangwa se ugende ujye kureba aho wicara ahandi. Iyo umushyitsi yaje kubasura muramwirukana. Ihangane sibyo nyegera, sibyo? Asuguha ihangane sibyo? Mva ntunteshe umutwe. Sibyo ihangane sibyo? Ndagusabye. Ako sister wambabariye sibyo? Nyumva. Sibyo? Uri kumva? Ako se wanditse. Kandi ngiye ndabikora. Undi wanditse. Nukuri ngiye ndabikora ngiye. Urakora se ubundi biki? Nukuri ngiye ndabikora. Umugore ari kwikomeza kuntesha umutwe. Kandi papa nagufata kandi papa we. Natubika umusaza wadahari. Umusaza wakubaje kwicara hano. Abazi impamvu baricaye. Ikintu umuntu akiriho nk'ikijura. Bano ni basaza cyangwa abatora. Petit frère, mpamagarira vi aka kanya. Musaza tugukeneye mu rugo none ahangaha. Sawa. Araje petit frère. Tureke twarihaye. Ubundi nawe uyu nguyu muraziranye. Wapi? Iwanjye habaye inama sinabimenya se. Musaza dore izi mayibobo zose uri kubona iyi ngiyi ni iriki. Izo ziri aha ngaha. Icara hano vi. Tangira kuvuga ngo turira amayibobo. Papa icara hano. Igira hirya se. Igira hirya. Izi mbesire zitatinyutse gutera iwanjye zirashaka iki? Zibaze. Mu makanya. Katwigenge. Wowe nawe kunja ngome hariya vuba vuba. Kunja ngome. Kunja ngome we. Ngumi hasi. We, stop. Aka kantu murakazi? Wowe witwa nde? Njyewe. Oh. Njye nyiri umwana banyitaga Kabebe. Ukuntu nakuze nsigaye nitwa Kadogo. Aka kantu iwanyu mwaka. Wewe witwa nde? Wewe witwa nde? Nitwa Kadogo. Mwaje gukora iki hano iwanjye? Tuje gusura umuhungu wawe dusangira siruduye. Rataka ngubwire. Ngiye kujya ngo nakwemere ko njye mvugisha ukuri. Uyu mujamu sibyo njye kugira kwereka ko mvugisha ukuri. Dore bayazanye na Prida, namye ngo basanze bakora n'ibintu ngo ngiye ngo mumerekeze. Ku mukobwa wanjye? Umukobwa wanjye? Ni ukuri ngiye ibintu ngira nabyo nzi. Ngenda umutima arisha. Ndabona mutahe. Hola. Ubu abanyarwanda ubu bazi ko bagiye kudukubita twebwe. Ibyamamare byo muri Kayisho. Reka. Babu na Fisto. Inde se wabakubita ibyamamare sha. Tutaranabahahira. Run. Ko mugwirirana mugaruka iwanjye yabaye iki? Dusanze bwishike tuje kurara. Muje kurara? Urarara wowe. Tujyane mbere kwa muganga. We petit. We mutunjyane. Wari. Soka. Munja kumya.